Ndaya nyoko. Iki? Yewe data we! Ndagukubita ingumi y'akamenya. Ase mwana, ko mbona wagira ngo zino ndaya nazo zirajagaraye? Iyo kigize déchiré. Niyo mpamvu ugomba kuduha akanya nawe. Ego ko nyene uza kumpuhira ko. Numva ufite umugongo. Ahubwo wowe icyakozanye urakizi, ubusa hano yafatanye kaba ashaka gufata hano akumva Afata iki? ukuntu. Ko aho abakeneye ari, eh? Moto mparitse. Mereza y'amafaranga. Make? Mereza y'amafaranga shawe, imvugisha menshi ntabwo. Moto aho mparitse ni Ngo iki? Yego, nakubwiye ngo nshaka kuparika ari i Remera hariya Kicukiro. Remera? Gikondo. Kicukiro? Gikondo. Ntabwo mubwiye ngo nguzane kuryanya. Ntabwo nakubwiye ngo ugeze mu midugudu. Nyishyura shava, jya uramba nawe ubwo bugambo budafuza aho ngaho. Ntaye uyu munsi ko ngeze hano ku iseta kareseri, njye nyine ukennye, ko mbona abandi ntabahari, abagore bose bagiye bahuye. None ndayakorera kuko ndayakennye, uza hano aya yose ndayafata. None se mota, njye nakubwiye ko ungeze hano mu miduha neza hano i Gikondo, urahibuka, urahareba? Uru rubwara. Ibintu byarakaze kabisa, siko maze icyumweru cyose nta mafaranga ndi kubona. Aba bagabo bagiye hera? Nyishyura amafaranga sha, nyishyura amafaranga uvane ibyo bigambo aho ngaho. Ahubwo se ufite ubundi, ufite permis? Ufite permis? Kuva nabarambati nibwo ngiye gukubita ikintu bita ikibwa hano. Ukubita iki? Ibeshye none. Ndavuze ngo subizamo Wambwe hano ibeshye ko uve ntacyo kuri amabere iyo nyoko. moto. Ibeshye uve kuri iyo moto noneho nkwereke. Niba njye nibeshye mve kuri moto. Ibeshye. Ndagaswira. Noneho nahita nguha amabere ya nyoko. Njyewe mu mabere ya bwa mama, mu mabere ya mama njyewe. Ndayaguha. Birakaze ehe, ndabona hari uje. Banguka di, ngwino nawe duhagararane hano, dore nanjye irungu ryanyishe. Mva, banguka da, ngwino. Ehe, nari nshinze ko wazindutse, byagenze? Mva, ndakennye, mbabarira. Ahubwo ndanayamaze sinakubwira. Shaho yo sha, nabakwiye. Hari ubwo wabona intambara yarambati wowe wa gicucu. Ndavuze ngo gira vuba vuba, mabere ya nyoko vuba, gira vuba vuba. Nyine umva nkubwiye. Ndavuze ngo gira vuba vuba. Nyine umva nkubwiye. Yo nta kanyo ko ntacyo muri gira vuba vuba hano kuza kuzana ibintu ndagukomagiye wakiginga, gira vuba vuba. Nyine umva, nyine umva Kankubwira utaza kamanzi kunyinisha. Nyishyiremo. Ko watinze wanshinze? Kugira mbere mwe wari uzindutse wagira ngo aha Ubwo narumiwe. sha, ufite amafaranga sinakwishima. Yahise ashaka yabuze, ahubwo se ko yamitse nkanjye? Ahubwo sindakwiye ngo nawe wambare umukara nkuko nanjye nambaye umukara. Aha. Sha, Nakumiwe, ndakuye ko usigaye unyigana se nanjye nabikubujije wagira Ngwino ngo duhagarare aha, dore nanjye nakubura, turebe ko tubibona. Ngo turebe amafaranga se ko yanabuze wagira ngo. Bivuga iby'amafaranga sha, nifite ibibazo. Iki gicucu gishobora kuba kigira ngo wenda ndi mu mikino. Ntabwo urasubizamo kontaki. Nese ko ntacyo uyishyiremo? Ntabwo urasubizamo kontaki mu karitasi. Ndavuze ngo subizamo kontaki vuba vuba, subizamo kontaki. Uyishyira he? Subizamo kontaki hari. Nese. Subizamo kontaki, subizamo kontaki mu jinga, jya vuba vuba mu karitasi kijinga. Nese uri kumfatira ibyanjye se? Yishyura ahubwo vuba vuba, yishyura amafaranga. Uretse amafaranga arahari, akira. Ntabwo wanyishyura, aya ni amafaranga twavuganye, twavuye amafaranga 5000. Gira vuba vuba. 5000. Ndagukuramo imyenda kandi, gira vuba vuba. Nyine nkubwire. Kandi ndagukubita njyewe, ndagukubita, ndagukubita. Nyishyura vuba vuba na telefone. Ariho, Kuramo vuba vuba. ariho. Nyishyura. Uretse nyine Ndabona kunyishyura. Nyine umva wowe, nyine umva wowe. Ntabwo ugomba kunyishyura, uranyishyura maze ngucurike. Reba nyine. Ngucurike namikino maze ngucurika mu karitasi. Gira vuba vuba, mva wa mujinga, nyishyura amafaranga yanjye nawe, unyishyura, kuramo umwenda, gira vuba. Nyine Gira vuba, gira vuba, ntabwo mbamarira nawe. Ma telefone nkwishyure nyine. Nkukubite. Ugiye ma telefone nkwishyure, ariho. Kuramo rero, gira Ariho. vuba, gira vuba. Ariho nyine. Ndagupika. Ibibazo se nintayifite n'itariki y'inzu igiye kugera sha, nyir'ibyondo none sinzi icyo nzamubwira. Sha, nyir'ibyondo wanjye we wimuvuga, umva, ni ikintu cy'igitama kiri aho. Ubwo urakaraga nawe mbabona nayanshinze nayo aha. Uvuga nabi bite? Sha, twiburiye amafaranga. Twumiwe, cyatumiye. Meze bite? Ibiki byuma ngenje meze neza amaso. Ngaho se ushaka ku mafaranga. Kandi ndagukubita. Uretse nyine. Ndagukubita Ma njyewe. telefone nkwishyure. Amatelefone Ije vuba vuba. Kandi ariko se noneho mwakagire mana. Kwani umwenda None vuba. se buretse nkubwiye. Toka mwana. Nyine buretse Ntabwo nkubwiye. nyishyura. Amatelefone mwishyure. Ntabwo nyishyura. Izana mwishyure. Gera kuri make dupira vuba vuba. Amatelefone. Amatelefone nyine. Telefone yawe singi gera vuba vuba nyishyura. Oya ntabwo ari iyanjye. Ndagukubita kandi. Ntabwo ari iyanjye moto. Ntabwo Mayi nyishyura. yawe. Mayi Ntabwo yawe. nyishyura. Rero izi telefone. Ntabwo nyishyura mbanza gucurika. Kandi ndagucurika. None se moto. Ndagucurika. Buretse nyine. Ndagucurika. Nyine kiri. Iyi ni iyawe. Do, ngeze no ngo telefone imeze gutya. Uretse nyine nkubwiye. Nyishyura vuba. Zana mwishyure. Rero une. Urakomeza kuzana imikino ndagukubita. Zana amafaranga nyine mwishyure. Ndakumena mwana, ndakumena. Ese moto zana Nta mikino amafaranga. mfite. Ntabwo nyishyura. Ima telefone nyine mwishyure. Ndagukubita. Ariho. Amafaranga ariho. Amafaranga ariho. Witwa ndubundi. Witwa nde? Shosha ameze neza njyewe ubu ngubu nje kamaze gukubitwa. Ibaze. Bo, Ariko ukunde wowe utayikunda waje gukora iki hano? Njye naje kuririmba. Uraririmba uvuye. Yafata mikoro uyu munsi. Bagashinze. Shamwe bawe bwagusa n'ubukene n'ifiti. Umva ma ufite ikihe kibazo? Njyewe naje tageti ndayifite. Umva. Ugera hano mbere. Sheri. Njye ndashyushye. We birasaba Nabyukiye kugutegura ahangaha. Nabyukiye amaneza ngo murantanga. Umuzigo uri bugere hano n'uwanjye bwa mbere. Ahubwo Ndabizi. se njye nta namwe ngo Wazahitamo tubikorere ako se. kanya ko tutatunabikora. Hano. Aha. Yego koma nta brage Nuko kuko ukamanika zihari. ugahita ukamanika ku Umva nkurabure gikuta. sheri. Amafaranga ariho. Ndavuze ngo mpereza amafaranga yawe. Amafaranga ariho mwa. Amafaranga ariho. Ntabwo. Amuketa. Ibaze amatelefone aho amafaranga ari. Amatelefone mwishyure. Mfata telefone. Ndabara kabiri amafaranga. Oya amafaranga yawe. Ndabara kabiri amafaranga yagize te. Yagize. Yaje. Yagize. Yaje. Yagize. Yaje. Yagize. Yagize. Nemero. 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 Ni kode nawe. Yakwishyura kuri kode. Nakwishyura kuri kode. Wabonye we, waribonye itako, waribonye. Uri kuribona. Cyokoza wenda tutagiye muri boro z'abagabo nanjye iki cyana. Ariko rwose none bagize ngo urashaka Oya umuntu. ariko bakunda iki ariko reba ariko. Ubusano yafatanye. Kaba ashaka gufata hano akumva Afata iki ukuntu ko aho abakeneye ari? nta makuru ufite. Abakeneye kwinjira agatagiye. Ntabwo ariko bose baza bareba gutya nk'abajya mu mwobo. Nakubwiye ngo banze urebe sheri. Wowe uracyambara n'amakariso. Ego mwa. Narumiwe. Ibibazo ubonye byo gufungura ibipesu n'ibikariso. Mbana Abandi Ikaze bazamuka bajyanye. bayigizayo. Amafaranga washyizeho. Nyine si wayabonye se? Eh? Si wayabonye. Wowe Nyereka message. Sinakwetse ko amafaranga Nyereka message muburenyo. Uretse Nyereka nyine nkubwiye. message. Umbwire, Amafaranga umbwire. wayabonye kuri phone kari. Urambwira, umbwire. Nkubwiye deal uzunguka. Ni ahantu abamotari mamuzi ahantu henshi. Ni ahantu wandangira ikangu ngo nigurira ko byageze. Iki? Ikangu. Ikangu ni ibiki? Indaya. Indaya. Indaya amabere nyoko. Iki? Ntabwo uri kunyumva se. Indaya. Indaya nyine amabere. Oh, None se sinakubwiye. Mukaritasi. Sinakwetse kuri phone ko amafaranga ariho se. Amafaranga nabonye ariho. Sawa. Uramemba ariko. Oya ndi amafaranga se wayabonye kuri phone Uramenye. ko ariho. Nge ndayafite. Nizere ko uri bukore ikintu kizima. Uhumura. Uriko nanjye Wengezeyo dore. maze iminsi ntananura umugongo. Jya kuri moto. Abamotari barabambwiye Jya kuri moto. Ugenda. Wowe nabonera intuza. Njye ugomba guhitamo umwana mwiza. Uri nkabanza nkamwinjira. Njyewe ndetse sinjya bakuguriye. Amanyo. Makasika ari. Naza kongera guserera nawe. Ntabwo duserera. Fita kasike. Wakwema ibyo. Twara we. Toka kamanyo. Twara dore byagize byagora. Iki? Sha wowe mani uvuyeyo tubabarira tuduhe umwanya. Ariko ntababeshye. Bana yanjye. Iyo kigize deshire sheri. Niyo mpamvu ugomba kuduha akanya rero. Ego ko nkeneye uza kumpuhira ku vipi Hoya se zawe. kandi twebwe se turari. Oya mwe mube mujya. Umva, Ni mubizi ariko ko umuntu wagutwara uko ansize yaba akurikiye iki? Niko rero uri kubona itaka uri kuribona? Harya wambwiye ngo uheruka ryari? Maze icyumweru. Eba yabaye isugi wallahi. Niyo mpamvu rero nyine Eba. nkeneye ko uza bwa mbere. Eba nagomba kuramo esheke Aho bana. se mwabona ni njye ntabwo mpari. Wowe se urahari ufite iki? Ehe aka gatayi niko gasigaye kagezweho ndi. Sha umva umuntu wawe. Maneke mu nda zeru. Yego yego. Wako wakibonye? Wakibonye? Aha. Wakibonye? None se ubwo nimba ntazamura nkakandagira ku gikuta. Kuzamura se ni ikirenge Wowe cyera. uzamura ugere. Wowe ajya kugerayo man ajya kugerayo yarangije. Ntugushakishe. Ego Ariko rero tugere tumuhe babiri. Ubirebe. Agaswisa murabizi nta mutima mubi sheri wangu. Naribi wenda najya nkuruhura aho byanze nkahita. Ni birayi. Wababonye? Oya wababonye ngizi iriya. Uri kutangiye kubwirira nomero bawe icyo wakimara. Yubeka gahunda dufitanye. Ngomba kugura nanjye ungurira. Hakuze wowe urabyibagiwe. Jya kuri moto. Fasi wayibonye wowe tugenda. Ariko rero ndahitamo uriya byose jya kuri moto. Ngo niwe ugiye kugura numva wajyana niwe uri bwishyure. Tazana ibintu by'ubugoryi aha ngaha. Niwe uri bwishyure. Base ko baguye hano bari abakiriya we. Uva kuri moto neza. Ayayayayaya. Mana yanjye. Ase shaka kuko ubwo mbona wagira ngo ushaka kumjyana abana. Ninde uzi kukamanika rata? Kamanika sawa kana ntabishoboye birebe. Hindukira shaka. Uryoshye. Cyangwa data we. Meze bite se kiriya? Mumbera mwana. Kwanza kamanzi ndebe ikinyasha. Buretse. Oya. Oya se kandi. Ase uri mu biki kandi? Ewe data ngwino. Twigendere birekana n'abangaba. Wowe ushaka ko utari mu kazi. Ntabwo uri mu kazi kandi. Ntabwo uri mu kazi. Yaramaze ngurebe ku wundi kumeze. Yego yego. Wowe ntabwo uzi kukamanika. Ushaka ko udafite n'amazi wowe. Data ushaka ko ufite amazi muza. Yewe data we. Umva se mwana. Njye nashimye mwana. Twigendere wambonye ariko. Ewe data we. Cyaze kabisa. Reba sinangaye. Toka. Uri niwe wanjye. Ndakubwiye ngo mabere nyoko. Ariko ni wowe uri bwishyure cyane njye uri bwishyure. Njye uri bwishyure cyane uri bwishyure. Nta mafaranga ufite. Nta mafaranga ufite. Nta mafaranga ubwo afite n'ibyo ugomba. Udafite amafaranga. Wowe n'amafaranga ufite ukaba uri kuza kunyweraho gutyo. Je mu moto yanjye ngwino shaka kujya. Yewe. Sheri ntabwo moto ni yanjye. Moto ni yanjye. Twigendere. Moto ni yanjye. Uyu ufite amazi niwe ngomba kujya. Ufite amazi ubundi wowe. Ufite amafaranga bazereka Nta kweli. Yewe data we. Sheri umva hano gatoya. Sa nkumira gutya. Oya banza tuvuga ry'amafaranga ibyo ni ibyo bavuze ko amafaranga ufite. Amafaranga afite njye. Tuvuga ry'amafaranga ibindi ufite amafaranga mwana. Amafaranga afite. Reka twebwe turebe wa babiri mwana. Wa babiri. Twese twigendera. Wayabonye? Yego se. Umva nkubwire. Kuba ndi kuyabona ni kimwe urampanga. Nangahe? Twese. Ko ndikubona yarafite ariko se. Kilo nangahe? 50. Yangora amasaha abiri tuvanga twabyumvikanye neza. Nushaka ko mbwira ko ushaka Oya ariko buretse. Tuza kugeramo ukaza kunaniza. None se baby nangahe rata? Tugiye kuvugana n'uriya ndavuga. Oya nangahe? Ni 50,000. 50. 50. Ibihumbi yo mu gice cya 50. Ariko ngiye kujyana n'umugore. Ariko hari ukabona uri kundeba. Wandede ariko. Namwe muri Urashaka indaya. kurya ibyiza ariko nawe ukennye. Oya turi Niba ufite amafaranga azana Namwe muri indaya. 50,000. turebe se ko batanga. Namwe muri indaya. Siko biri nywerera. Yewe se. Ariko ntabwo Ko najya ndi kugura indaya. kuzana umugore mu ngwino wowe. Ariko ntari. Icyo waje gusa kurekera. Ntari bireka Ubwoba. Ushaka kurya neza ufite amafaranga. Ufite ubwoba biri. Ah wandaya wishaka kuri indaya ishaje. Ntari. Ndaguha reka nkubwire. Wazize tukumvikana. Oya ntabwo kumvikana mu rugo njye mva kwiseta n'amabiri amafaranga abana yampaye. Muze mwe mbatware muri babiri rabacunda ijoro ryose. Ewana. Murazemye. Umva. Muraca ngahe? Twebwe uraduha agasenga. Indaya zirashaje. Oya. Izi ndaya zirashaje. Wakicucu amafaranga ubu wishyura Ariko aba bagabo ubundi buba Wishyura amafaranga. Nanjye njye Dore mbona amafaranga wanze dufite. ntabwo mva kwiseta atamaye amafaranga. Aba bagabo Wishyura bafite amafaranga kugira ngo amafaranga. wemere ko dufite gahunda. Naya, Wishyura naya. amafaranga. Ngwino urebe agashinzwe. Nayame, naya. Mubanze muyame ngende. Iyo nta mafaranga afite. Muyame mbere. Ambro. Twigendere bro. Mwe ambo ntari. Twigendere. Ndabashyura muri babiri mwewe. Nta ribi agasiga Ariko ufite imbaraga. ntabwo mumena. Ntabwo tuguhenda nta mutima mubi mani dore turaye kwiseta mani 50 yonyine. Aho wandaye urumva uri tayari. None se naje hano gukora iki? Urumva ufite umugongo. Ahubwo wowe icyakozanye urakizi. Ushobora kuba utabizi. Urumva uri tayari. Se wavuye mu nzira ugarira abandi wowe. Ntabwo wari ufite umukira mu kanya. Se uvuye mu kazi. Atashu twigendere. Kuranyumvira indaya di. Ufite ikihe kibazo kuba mvuye mu kazi bivuga iki? Yavuze ko atujyana twese ikibazo ufite ni ikihe? Nataguhitamo wihangana ariko yavuze ko atujyana twese ufite ikihe kibazo ubundi wowe? Wagarutse gukora. Icya mbere ni amafaranga. Ndakubaza wagarutse gukora. Ufite buri. Se ubwo uri mu biki wowe? Uri mu biki? Kumena. Sinifite amafaranga. Ikibazo twagiranye urakizi. Sinjire bwishyure. Ubu amafaranga mbere niyo tujyana. None wabuze iki? Muyame. Amafaranga niyo ushaka. Ndabona abakiriya batari seriye. Banza nta n'amafaranga bafite. Ureba igihe bahereye. Dupfe kugerageza. Umva mugabo. Ufite amafaranga ubundi urabona amasaha igihe mwahereye. Twigendere, twigendere njye mfite gahunda. Ase mwana ko mbona wagira ngo zino ndaya nazo zirajagaraye. Mwese rero namwe. Twigendere. Sheri ngwino tugende. Twigendere. Twigendere. Yewe data Twavuganye babiri twebwe turimo. Mwe nimugire ikibazo. Amafaranga ndabona ufite n'amazi tugende. Kimbere. Yego. Imbere kanze tugende. Birahire tugende. Wicare kuri moto. Ese uri mu biki wowe? Simba turegeho, turi abantu bangahe? None se? Fata kasike. Bo, sasa rero mukeye kuri moto tugende. Nase twese turi Mwese murajya kuri moto. Aba bahiga nta biceri bafite mani. Nta biceri dufite. Nta mafaranga mufite. Nose Abantu batanu kuri moto imwe. Mwakoze akazi, amafaranga arahari. Nta kibazo cy'amafaranga gihari. Ariko mani, icyo dushaka ni Sheri, ngwino shaka ubanze amafaranga. kuri moto. Turashaka amafaranga nari. Kandi izi ndaya ndabona mutari seri. We twakicara mva. Shaka shu. Turabarya. Ndakuhagiza. Ese muko mutari kuri moto bimeze bite? Niko muturi. Jya kuri moto, ndabacisha ahantu mu muturire tutarimo polisi. Urira kuri moto. Jya kuri moto sha. Ewe data we. Sha, indaya irakuze pe. Uko utajya kuri moto aha ngaha? Gira imbere moto. Tanga umwanya wajya kuri moto. Igira imbere. Igira imbere. Igira imbere. Jya kuri moto tugende. Igira imbere nawe. Ngwino yewe. Kandi wandaye turagusiga. Icyo zikeneye ni amafaranga sha. Uvuyeho Kiranga. Kiranga. Watanze umwanya wowe. Vamo wowe. Kandi iki cyane nasinze si ikibazo gifite. Bundi urabona uri ufite agatege wa gicucu. Turi kuri moto sha. Wewe. Ewe Twagiye. data we. Aya amafaranga ndakurahiye. Ariko se wagabanyije amagambo sha, nkajya kugutimbura. Ajya kumeza imbere. Amafaranga atayaje. Ariko ibimotari by'iki gihe bisigaye byaragoye mu mutwe. Purake nayifashe. Muve kuri moto mwe. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Va, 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 va. Nawe va. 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 Cara aho ngaho, cara aho ngaho hasi. Cara, hano, hasi, hasi wowe. Hasi. Nawe hasi. Cara hasi. Cara hasi. Aba bantu ni banga twari kuri moto. Motari ari hehe? Dore motari n'uyu nguyu wadutwaye. N'uyu wadutwaye. Estefan, ni wowe. Haguruka, haguruka. Motari n'uriya wadutwaye. Ndakura. Iyi moto ntabwo nyine. Ntabwo nzi gutwara moto. Hasi. Hasi. Iyi moto ntabwo ari iyanjye. Iyi sabwo ni moto. Ntabwo ari njye wari utwaye. Iyi moto ni nde wari utwaye? Iyi moto si njye wari utwaye. Afande. Si njye wari utwaye moto. Dore bariya nibo bari batwaye moto. Oya, niba ndutwaye. Niba ndutwaye. Nibo bari bantwaye. Nta byangombwa hano. Nta perime mfite. Nta byangombwa. Reka mbigure. Nkwereke ibyangombwa. We.